Ikaze ata mwese abakunzi bacu abakunzi b'ijambo ry'umunsi hano kuri PUREGOLDTV y'abakristo mwese mbahaye ikaze kandi mbasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Ndabasuhuza mwese aho muri hose, abo dufatanya, abakunda ijambo ryacu hano ribakomeza mwese n'ukuri. Nongeye kubabwira nti Yesu ashimwe kandi ababwira ko mbakunda mwese. Uyu munsi tugiye kureba ukuntu Yesu Kristo yarageragejwe cyane atari yatangira ministry ye. Akiri hano mu isi yagize ibihe byo kujya gusenga, ajya gusenga mu butayu, ajya gusenga iminsi 40 n'amajoro 40 atarya atanywa. Niyo mpamvu yari ari mu butayu, yagiye kure y'ibyo kurya, kure y'amazi, kure y'ikintu na kimwe cyamushuka. Aragenda ajya gusenga, arimo asengera ministry ye, kuko yari ataratangira gutora intumwa ze, guhamagara intumwa ze. Yari ataratangira umurimo wamuzanye wo kuvuga ubutumwa bwiza, wo kujya hanze ngo ahamagare intumwa ze. Yabanje kujya gusenga bene data. Urwo ni urugero rwiza cyane kuri twese. Mbere yuko turebe iri jambo ry'umunsi rigiye kukubaka, rigiye gukomeza, nagira ngo tubanze dusenge, duhuze umutima. Aho uri nanjye hondi turi imbere y'Imana, duhuze umutima umwe maze dusenga Imana, tunayishimire. Mana, turagushimye ko aho buri wese ari wamurinzi ukamukomeza. Turagushimye kubw'uyu mwanya mwiza twinjiyemo ko kumvira ijambo ryiza, iri jambo tuzaniye ridukomeza uyu munsi wa none. Turagushimye ko Umwuka Wera waduhaye ari we mujyanama n'umufasha n'umwigisha, ari ugiye kudusobanurira iri jambo ry'umunsi duhaye. Byose tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amena. Bene data ho muri, nagira ngo mufate Bibiliya zanyu, utabishoboye akurikire neza, tufatanye twumve twese ijambo ry'umunsi Imana yatugeneye. Ni mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice 4, turahera ku murongo wa mbere, turebe ukuntu Yesu Kristo yajyanywe n'umwuka mu butayu. Haravuga ngo mu rurimi rw'icyongereza, numva ko gusoma mu cyongereza ariho byumvikana neza kuruta mu kinyarwanda. Mu mbabarire, ntabwo ari ukwirata, ariko mu kinyarwanda ntabwo byanditswe neza, nta nubwo bisobanutse neza, bijya bitugora kubyumva. Haravuga ngo then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by devil. Ngo Yesu Kristo yahise ajyanwa n'umwuka mu butayu kujya kugeragezwa. Umwuka Wera wahise amujyana, uramuyobora aho nyine ngo nagende mu butayu kujya kugeragezwa n'umwanzi. After fasting 40 days and 40 nights he was hungry. Amaze gusenga, kwiriza no gusenga yiriza ubusa iminsi 40 n'amajoro 40, ngo yarashonje cyane, agira inzara. The tempter came to him and said, umugerageza ari we mwanzi Satani aramwegera amubwira ati, if you are the son of God, tell this stone to become bread. Niba uri umwana w'Imana, bwira aya mabuye ahinduke umutsima. Jesus answered, it is written, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Ahita amubwira, umuntu ntabwo atungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'ijambo riva mu kanwa k'Imana. Ariyo jambo turimo kumva umwanya wa none. Then the devil took him to the holy city. Ntabwo Satani yanyuzwe, yarongera amuzamukana amujyana ku musozi wera, and had him stand on the highest point of the temple. Aramujyana ku gasongero k'iyo nzu nyine, k'iyo temple. Aramubwira ati, niba uri umwana w'Imana, throw yourself down, ijugunye, va kuri ako gasengero wijugunye, kuko handitswe ngo he will command his angels concerning you, and they will lift you up their hands, so that you will not strike your foot against the stone. Handitswe ngo izakoreza abamarayika bakuramire, bagusame, ntabwo uzakandagira, mbese ibuye ntacyo rizagutwara. Aramubwira mushuka, ariko Yesu afite ibisubizo. Aramusubiza ati, handitswe ngo do not put the Lord your God to test.
ntugarebe umwami wawe, come on, ntukarebe umwami wawe Imana yawe ngo uyishyire mu kigeragezo. Genda wowe Satani. Ntabwo yashizwe. Satani ku murongo wa 8 yongera amubwira ati, the devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their splendor. Arongera amufata aramujyana ati tugende ntabwo nshizwe. Amujyana ku musozi muremure amubwira ati dore ndakwereka ubwami bwose bw'isi n'ubwiza bw'isi bwose. Ati ibi byose ndabiguha nupfuka mukandamye. Umva Satani. Hari umwana w'Imana amubwira ati ntugashuke umwana w'Imana, ntugashuke Imana yawe, ariko ntiyumva. Aratinyuka yegera umwami Yesu amubwira ibyo bintu yishyira hejuru. Ati ubwami bwose ndabugwa. Ntamenye ko ari kuvugisha umwana w'Imana utegeka ibyo byose hubwo. Ariko devil ntabwo agira isoni, nta nubwo atinya na gahoro. Yesu aramusubiza ati away from me. Genda toka mva iruhande, ndakwirukanye mu izina rya Yesu. Kuko handitswe ngo worship the Lord your God and serve him only. Handitswe ngo duhimbaze Imana cyangwa turamye Imana, umwami wacu, umukiza wacu Imana ariyo dukorera yonyine. Aramwumvisha, aramwemeza. Yesu Kristo aramwemeza. Satani ahita agenda, maze abamarayika baraza baramya umwami Yesu, baraza babana nawe, baraza baba kumwe nawe. Satani aragenda mu izina rya Yesu amuvaho. Aya ni amagambo yo kugukomeza nawe, ni ijambo rimanutse ngo rigukomeze. Niba Satani yaratinyutse Yesu Kristo ari umwana w'Imana akamwegera akamubwira ibintu nk'ibi, amagambo nk'aya akomeye, ibishuko nk'ibi, kandi Satani afite ububasha bwo gutanga ibyo by'isi kuko ari hano mu isi. Imana data yamujugunye mu isi kugira ngo ashuke abantu, no kuba maso. Ariko dufite ijambo hano Yesu Kristo yatubera urugero ryo kuvuga ngo Satani naza akagusanga mu masengesho uri mu bihe byo gusenga urangije kwiyiriza ushonje, ati fata iki, fata iri buhindura umutsima urye, fata iki cyayi, gira urye. Hari byinshi yagushukisha, kimubwira uti go away Satani, mva iruhande, genda kure, ndakwirukanye mu izina rya Yesu. Niko Satani ajya dusanga mu ijoro, mu bihe byo gusenga, mu gihe twiyirije, akakwereka kora iki, fata iki, gira urya. Ntabwo azagutinya. Niba ataratinya Yesu Kristo, we yagutinya ate? Tube maso bene data, ariko tumenye ko uwo dusenga, dukorera Imana yonyine yanesheje Satani. Turi mu butsinzi hano kuri PUREGOLDTV. Twambaye ubutsinzi, twambaye imbaraga z'Imana, twambaye Yesu Kristo, kuko niwe dutsindira. Satani nakwegera ujye umubwira uti mu izina rya Yesu Kristo ndakwirukanye. Hari byinshi azaguteza, hari byinshi aduteza, ariko tumubwire tuti mu izina rya Yesu Kristo nakumenye, genda. Azahita abebera agenda. Abamarayika bamanuke mu bane, abamarayika b'Imana bamanuke babane nawe, bagukamfotinga, bagushyigikire. Mu ijuru bamanuka bagushyigikire, mu ijuru bazamanuka bagufashe, kuko babona ubutwari ufite, babona ukuntu uri intwari, babona ukuntu uri umunyamasengesho, uri umwinginzi, uhagaze ku butware, uhagaze mu butware bwa Yesu Kristo. Satani azakuvaho, ntuzasigara wenyine. Abamarayika bazaza mu bane, mufatanye guhimbaza Imana. Imana ishimwe cyane. Iri ni ryo jambo ry'umunsi hano kuri PUREGOLDTV. Imana yaduhaye ngo dufatanye kugira ngo ube maso, n'ubusenga uri mu bihe byo gusenga, umenye ko Satani atakwishimiye. Ntabwo yishimiye Yesu, ariko nta kunesha yagize. Satani ntabwo yanesheje, ahubwo aratsinzwe, yahise ahunga mu izina rya Yesu. Satani azakwegera mu masengesho, azakwegera, ntazagutinya, ariko uzamuneshesha izina rya Yesu. Harimo imbaraga mu izina rya Yesu, harimo imbaraga zo kunesha Satani, harimo imbaraga zo kwirukana Satani. Reka natwe rero tumwirukanishe iryo zina rya Yesu Kristo. Arahita ahunga, ndabizi neza. Icyo ni ikintu nkwejeje. Satani naguhunga, agende abebere kure mu izina rya Yesu, maze usigare umutsinzi, ufite imbaraga, ufite ubutsinzi kandi ushima. Mana data turagushima ko dufite ubutsinzi muri Yesu Kristo.
dufite imbaraga muri Yesu Kristo, dufite kunesha muri Yesu Kristo. Turagushimye ko muri wowe mwami wacu harimo kunesha, harimo gutsinda umwanzi. Yaraneshejwe kuko nawe Yesu Kristo waramutsinze, uramwirukana arabebera. Ndagushimye mwami ko natwe dukoresha izina ryawe twirukana satani ko abebera akatuva iruhande. Urakoze mwami, bamwinshi muri twebwe, gwira muri twe, Mwuka Wera wizure muri twe, mbaraga zawe zigure muri twe, amareka bamanuke tubane. Dushime Uwiteka, urakoze. Byose mbisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amena. Bene data, twari kumwe hano ku kiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Mukomeze, tuzakomeza ubutaha. Ndabamenyesha ko mwaganiraga na Josee hano kuri PUREGOLDTV, TV y'abakristo. Imana iguhe umugisha, ndabakunda mwese. Be blessed.